Abakurikiye televiziyo ya Setina Seka, ubona ko uyu munsi naje ibintu nabyambariye koko, ibintu ari munange, ibintu ari bombo chocolat coconut concombre. Urabizi baba urabona ko umeze neza cyane. Uyu munsi rero twabateguriye umutumirwa karahabutaka, umutumirwa aribwo n'umutumirwa n'umutumirwa kazi. Yariye amagi y'amahuri, ay'imbata, ay'akagoma, ay'icyanira, yewe yariye n'amagi y'ibishwi. Urumva ararimba ntibaririmbe. Welcome to the studio Seti na Seka TV. Oh. Ariko uranasa neza hagati aho. Mumeze neza se? Imiziki iragenda ikabatwara burundu, ikabatwara neza ku buryo, Cyane. Uduherukana ubushize ubwo tuzanaga akaririmbo kawe rwose, n'ubu abakunzi bagumye bagakunda cyane, baravuga ariko wa muhanzi wacu, banza ubibwire. Okay, amazina nitwa Nera. Nk'uko mubibona ndi umutaramyi, ndi umuhanzi wanyu. Yego. Murakoze. Aha. None se urabona biri kugera muri showbiz? Harya ubwo ni gospel, uririmba gospel ya? Karanyuze. Ni karahanyuze. Ni karahanyuze mama we. Ariko disa aba bafite amatsiko kugira ngo rwose banza bakubite icyo bita freestyle cyangwa se acapella kugira ngo noneho tuganire neza. Okay. Mare batemba mwamaribore, naramubonye agorora ikimero, akebutse ndetse ndoye icyo kibibi cyamubimbuye mu buranga, kikamurangiza mu gituza, kikamutembera mu mukondo. Numva inkongi ndemye mikombe, ikibatsi cy'imama mu gihumbi, n'igicu mbigicu nituze, n'igicaniro cy'urukundo. Umva ijwi mama yake namu zose yiwe, game is over. Ni ukuri ko Imana baririmba pe. Reka data we. Noneho umuntu agushaka ko ari mbese ujya uririmbira mu bukwe? Yego. Yewe ka data we, ubu se nk'umuntu utamutumira nk'ubu mwamutumira iki? Bajya mugatumira abantu bariya amagi y'inuza y'ibirokoroko sha, amagi y'isake. Hariya mwawe isake, buriya isake ngo ujye igira igi rya nyuma. Abo bantu nibo batumira. Umuntu agushaka yakubona kuri iyo nimero, kuri social media, babwire. Nsanga kuri Seti Nasika. Nabyo nta kibazo. Turavuga Instagram, TikTok, Snapchat, YouTube, ibintu nk'ibyo. Kuri Seti Nasika. Na zindi mbuga nkoranyambaga zawe ukoresha umuntu agushakaho? Keretse ndayo nimero ya telefone. Okay, nimero ya telefone yibabwire mama we. 0789. Oya rwose, uri namwiza ni ukuri. 53 54 49. Nuko mwamwiyumviye rero ko umutumirwa wacu rwose ni ukuri igihe wararirimbye nari ngiye kurambara muri studio, ariko mpita nibuka ko nta buriri buhari. Ubwo rero ntabwo twebwe tujya dutinda mu biganiro, ibiganiro byacu biba ari cap cap kugira ngo mutarugira. Reka adusezere atumiza akandi karirimbo, ariko nyabona noneho rwose uzamurire kugira ngo bakumve, kuko ndi kubona televiziyo bagiye kuyimena. Naraye ndose inzozi nziza, naraye ndabutswe umwana nkunda, buto butose azira inenge, rurabo rwera, soko kwiteke, agasusuruko karasesekaye, ngiye gusura umwana nkunda, ngiye gusura umwana nkunda. Yewe, uzi ko waririmba umuntu ugahita umutera kugira guhita ashaka chéri? Ni ukuri rwose nkanjye ubu ngubu yewe ntabwo nkunditse rwose. Bantu bacu rero, ngira ngo ntabwo twaba dutinda mu biganiro, kandi no kuri mbuga zacu YouTube ni Seti na Seka, ubundi ibintu bikagenda bicamo neza cyane. Muri kumwe na Sanju aka Hodari Bobo Krade, umwe wambara isuti mukarara murambarara rwose mundota. Ciao ciao, tutazidi baadaye.